hariya hariyo yaba volontaire abari abaturage bari ku murongo muri gare nta muntu bashira ku murongo ku ngufu singiye kukubeshya abaturage bazabishyira ku murongo ubwo bavolontaire bafite indi baba volontamo urumva niba bumva ko ari reinforcement yirwe izi gutoza abantu murongo n'umukongote azaza mumbwira ni ikintu kiri mu bantu ndetse ugiye no kureba nta nubwo wanamenya ngo ntabwo ari itegeko ryanditse sibyo sinibwiriza ryanditse ariko ni umuco mwiza guko abantu bagenda ku murongo nibo twite ugatambuka imbere nibo uri umusaza ugahabwa umwanya urumva no mu matora n'iki byose ugiye kureba sasa mu Rwanda ruhishe rero nirwo rutuma akenshi na kenshi bamwe batarushyikira eiza batangazwa cyangwa bakabona rutera imbere nk'aba barokore bajya babona umuntu ukize ngo yagiye kuzimu urumva bagatangira barwasahuye barwagize Rwanda ngo urabona amanyamateka bango rushinze ngo imizaha ku rwaho zigasabo hari n'indoro mateka yacu bitarasobanuka ukumva iyo basobanura Rwanda umva nk'umunyarwanda nyawe wabutwe na nk'igikomero abantu kuva bari abanyamahanga ku buryo hari n'abantu badashobora kwisanga mu banyarwanda uraduhuriza kwa mushiki wabo na mushiki wabo kandi ariko niba keshi mwe mutubaza mukuze kutubaza mujye mureka tujyane mu biganire kuko igihe navugaga ko nari interese n'amateka cyane ushobora gusanga Rwanda mushiki wabo turabasuje bakunzi ba Randa SNDM by'umwihariko mu kiganiro Kera Kawe ntago dufite guhagarara na gatoya nyuma yuko bushize mwabonye twabagejeje ikiganiro n'umuntu w'inararibonye umunsi nabwo twabazaniye undi muntu mukunda turabizi neza ko muri bumukunde David Marshall namahoro namahoro mu Rwanda namahane muri Ukraine muri Palestine n'ahandi nka Yemen hose ni byiza ko nituvuga ijambo ngo isi yabaye mudugudu tuzajya tu ese mudugudu nta nshinga ugira tuzajya nyine tuduguduza isi sibyo kugira ngo tunifatanye n'abandi batameze neza wenda tuba dukoresha nk'ururimi nk'uru nk'ikinyarwanda ariko kandi twibuka ko ikinyarwanda n'ururimi ruvugwa n'abantu benshi muri Afurika narwo hafi miliyoni zirenga 50 zivuga ikinyarwanda kuva bufumbira ukagiye muri kivu zombi ikirundi n'ikirabanzu kandi ndimi z'impanga ari n'abashakashatsi numvise bavuga ko ari rwo rurimi imbyeyi ngo rubyara izindi ndimi zose biragoye kubyemeza ariko iyo abashakashatsi babatejemo nsa nk'ubereka kugira ngo dusuzume ibyo byo giye ntabwo nikundana niba hari umwanzi ngira numwe nego yisimira ikintu cyo kwikunda cyane rero bigatuma numva ko navuga ngo kuko giye wari sawa ngo reka mvuye ngo namahoro ariko nyamara bwo namahoro kwa David ariko se niko bimeze nyine Kiev niko bimeze Odessa niko bimeze Mariupol kubera kuzi kunda kuvuga kujya politique cyane abantu dukora amanalize politique ejo politique usanga ntakiye kubeshya twicarana isi gutya mu biganza nk'umudugudu yego nibyo navugaga rero nge kubwanye ndamahoro ariko kandi ninde ariho naho umva hatari amahoro hari n'abarwaye hari tubifuza gukira hari abagize ibyago hari abatameze neza sibyo so iyo ndamahoro ngiye nyine rero cyangwa se hari undi utameze neza ndavuga nti 50 ni sawa ndi 50 ntabwo ari sawa rero twaguhaye ikaze kuri chano yacu Randa SNDM tumaze igihe turi kuganira kuri Kera Kacu buri muntu wese tuzi neza ko agira Kera ke muri Kera Kawe rero twigeze kubona ikiganiro wavuzemo Rwanda ruhishe yego cyane cyane Kera Kawe ntibyatandukana na Kera cy'ahantu tuye twifuza kumenya byinshi kuri Rwanda kashe nkuko wabivuze se Rwanda ruhishe hehe rwahishwe nande ari umwami wavuze ngo asiza rumanitse se bwaba ari ubwo buryo washaka kubivugamo wowe Rwanda ruhishe kuri wowe nuye Rwanda rumeze rute ndumva akenshi iyo nkora ku masije ku matopic ajyanye na n'ubwo rembo naragihugu ibyo benshi bita civic education cyangwa se education civique yangira cyo nakwita nka challenge nk'imbogamizi yuko ntabwo ndi umunyamateka noneho binongeye nsa nk'umuntu utarayitayeho cyane ndetse akaba atanankurura
urumva ikigeragezo mandimo ntabwo biba byoroshye ntabwo biba byoroshye kuko urumva ugiye kureba umujyo mukoramo ibiganiro byanyu unakurikije izina ryanyu ko remeza urumva ko harazwa amateka menshi ariko ampexon ntabwo wakutandukanya n'amateka ku bwawe ubwanje na ubwawe turi amateka ubwacu yego kandi icyo twakwita Rwanda icyo twakwita Rwanda ntabwo ari agaseseshwa no muri kubera ko par example physically mu buryo gufatika Rwanda ni igihugu gifite ibirango gifite indirimbo bareze igihugu gifite ikirangantego gifite ni republika izwi n'urwo Rwanda Rwanda ushobora kuvuga uti rufite ubuso bungana butya kilometero ka 22 ngahe kugira gute uretse ko abahanga babashakashatsi bavuze batarimo no ku buriya hari abashakashatsi bandi bakigoragoza bagitaguza ariko nabyo batanabyemera bavuga ko rushobora kuba rero nini bavuga ko rushobora kuba runini kubera ko ngiyewe abagerageje kubinsobanurira ariko nkagira ibyago bagasanga barimo kugomaranga mutima yanjye n'ibyo byago naguyemo harimo bambwira ko dushobora bamwe bashobora kwibeshya ko u Rwanda ari urutubona mu buryo bw'ubuso fizike bufatika ariko bakakubwira ko kandi nge nabaye convinced cyane kuko bakakubwira ko iyo ufashe izina ryarwo ry'akabyiniriro kukurwa burya ibihugu byose tujye muri politique na politique rusange ibihugu byose bigira amazina n'utubyiniriro for instance iyo uvuze hexagone twebwe nko muri media par example ubuze kuvuza igihugu cy'u Faransa cyangwa se uvuga uzuba pays de bleu uvuze u Faransa iyo uvuze Rwanda igihugu cy'imisozi by'ihumbi cyangwa the heart of Africa umwe wese yabyumva kimwe nuko na buriya ntuze abagande bafite uko bita urumva ukoresheje umusambi ukoresheje niba runigi niki ibintu nkibyo Pearl of Africa ugiye muri Congo bafite inyoni bitawo kapi nayo izi imbere mu birango byabo ariko kandi burya Congo bajya banagerageza kwita Elephant Africa kubera kuri akuntu iteye ubona ko kuri map isa nk'ifite ihembe ry'inzovu ugiye ku cyambu cya Matadi kumana kuko Fleuve Congo imeze yisuka muri Atlantic na za Kenya bafite ibyo bita harambe n'ibindi ugiye muri Tanzania ugiye Burundi ugafata ingoma n'ukundi ufite byinshi wakoresha sasa abo bahanga bakavuga ko rero inyito y'imisozi igihumbi y'u Rwanda yego ubwabyo kuba ari u Rwanda ruri ku murambararo w'ubuso batubwira ariko bukaba ari u Rwanda ruri ku butumburuke bw'imisozi bw'iyo misozi ko ururambitse buriya wasanga u Rwanda rugira nko muri Ethiopia ndetse ibihugu by'u Rwanda n'ibikeya muri Afurika buriya n'u Rwanda batayibona ugafata ya misozi ukayirambika usibyo ako se ntabwo byumva sasa abantu bakabona agahugu gato rero kubuso gutya bareba kuri map ariko kandi n'u Rwanda ruhagaze rugaramye ruhagaze n'u Rwanda rutambitse n'u Rwanda rugari icyo ni kimwe mu buryo buri fizike noneho turagendagera no kugisubizo cyawe rero ubundi buryo ushobora gushakamo ibihugu bitandukanye ariko turi manda ku Rwanda ni icyo ngicyo nyine cy'icyo twakwita MPI invisible sibyo u Rwanda invisible u Rwanda rutagaragara n'amaso u Rwanda udashobora gukarikira mu buryo nyine nkubwo twavugaga buri fizike aho ngaho nuhageruze kumpuriza n'ubusobanuro umushiki wabo yabuhaye avuga ko u Rwanda rusobanuye universe teka cyane ushobora gusanga ruze umushiki wabo akunda history icyo gihe ntabwo tuba turi bugendane neza ariko hari naho tutanahushanya byumvikane ko ndiri bukureme igisubizo n'abakurikiye icano yabi nyira aho ngaho rero ku gihugu kiri invisible invisibility y'igihugu nayo burya irashoboka cyane ko duhaye abantu nk'ikizami icyo bita umutihani mu kiswahili kiswahili nabwo n'ururimi rwa Afrika tujye turuha umwanya sinzi impamvu abantu benshi badakunze gukora ibiganiro no muri urwo rurimi kandi bamwe dushobora no kurukoresha icyo si ikibazo ariko karagaciyemo ubwiye umuntu uti maze rero nshyize miliyari hariya y'amadolari aho kugenda unzanira u Rwanda Gini uzanira u Rwanda Rwanda ibahe Rwanda munse Rwanda ni iki Rwanda se sugo ni wamumwaye make kuko imisozi igihumbi yonyine ntabwo wayitwara ariko ugiye no kuvuga ngo Rwanda ngo urabona amanyamateka ngo rushinze ngo imizaha ngo rwahoze igasabo hari n'ibintu amateka yacu bitarasobanuka ukumva iyo basobanura u Rwanda
umva nk'umunyarwanda nyawe wabutubana nk'igikomero abantu kuba bari abanyamahanga ku buryo hari ndabantu badashobora kwisanga mu banyarwanda en principe bari OG urimo kureba amateka y'u Rwanda n'ubwo bangaragoramye n'abanagoramye ujye umva kuva ni bitoroshye ariko tukiraho ngaho naza kujya ku Rwanda muri Rwanda Rwanda invisible ngiyewe mu buryo kintari namukuru cyane ariko sine namutoya ntabwo nabura kubisobanura mu buryo bukurikira ari naho hagana iki kibazo ari wambajije kira gitekerezo cyo gutanga ibiganiro bijyanye nibyo nagiye mbikomora ahantu bya twatangiriyeho by'imiterere y'aho Rwanda ruherereye ariko ni igihagararo cy'u Rwanda guyu munsi igihagararo cy'u Rwanda dufite uno munsi mu kigejana cya 20 kangahe muno mwaka cyane cyane twavuga muri no era turimo ugafata mwaka 2020 kuzamura ubona ko u Rwanda ari igihugu kitaraga fuko imvugwa remwe kare ibyo abantu baje banabivuga bashize amanga kuko wenda buri buntu wese mu gihugu cyashobora kuvuga igihugu cyaro ko bimeze which is not bad gihewe mu buri wese yavuga igihugu cye kimavuga u Rwanda nk'igihugu cyanje ariko mu itangazamakuru tunasabwa gutanga amafact kuko ino Rwanda invisible ndashaka guhera ku mashami y'igiti twakwita u Rwanda no ku mababi nkaza kujya ku mizi nashobaga niyo metode nshaka gukoresha nashobaga no guhera ku giti n'imizi ni mu byima nzamuka ariko kuko urumva ibyo ngibyo biraza kuduhura neza n'injyana turimo yego sibyo parce que iyo tudakoze ibiganiro nk'ibi turamutse twibesha generation ziriho uyu munsi ntizikore ibiganiro nk'icyo ngiye kuvuga mu kanya hari abantu bagira ngo ibintu birikora cyangwa biva mu busa biva ku busa uti nibyo ngiye kuvuga niba uyu munsi u Rwanda ruri Cabo Delgado cyereka hari abantu bashatse kwima amatwi yabo amateka ya Mozambique kugira ngo umve imbaraga n'igihagararo n'urwo Rwanda navuga ngo rwagize gucya rukamurikira muri ako gace rimwe na rimwe binadusaba ko umwanya uhari twanagombye kubanza kwiga amateka ya Mozambique reka mvuge mu Mozambique gatoya buriya dufite intwari mu gihugu cyacu harimo intwari n'imanzi iyi ntwari imanzi n'ibikomeye kurusha izindi ariko hari n'ahatarabona umuntu ugaragara wari wajyamo okay nyine navuze kabyo by'amateka nta biransiga ariko ntabwo ari ikibazo so urumva n'aba ba Leti Fred arimena ari ingenzi ari n'imanzi gukomeza urabona nk'ubu ngubu Leti Fred igisarwigema kugira ngo abantu babyumve neza ujye kuri Museveni reka twivugira abo ngamazi n'abarazwe yego urumva bavuga ko struggle yabo bayitoreje muri Mozambique nuko uvuga ngo kugira ngo byumve neza urabanza ushyire gutya mu kiganza Uganda urebe uko imeze naho igeze ntako wabigeza niho wabihakana Uganda yego giteye imbere uko biri kose uko byagenda kose pa raporo ko cyari kimeze gifite aho cyavuye naho kigeze urumva ufate revolution y'u Rwanda niki byose yabaye kugira 94 kuzamura urebe kuko revolution ntago tuba tuvuga ibyo kurwana gusa no kugira gute tuvuga nibi kwisunura mu gutera imbere kugira gute urumva noneho urebe igihugu cyatraininze abantu nk'abo nkoreshe ijambo mu cyubahiro cy'abanyamozambike kikaza gusinzira kikaza kwishyira ku karubanda kigasigara cyitabaza abasirikare 2000 bikindi gihugu ugiye mbari ko bivuga n'ushyiramo n'abasadeke ntabwo ari bugere mu 2600 cyangwa ibihe n'urugero urumva ariyo cyari gifite zimwe mu ngabo zikomeje ushobora gutrainga abandi ba liberateri bahandi kigasigara kibagiwe no kwiribira ubwacyo ntabwo zinari inkyuro nuko kwereka ukuntu harimo ibintu bibiri twaza gukora mu kiganiro ubutaha reka mbivuge ubyandike muri topic yego ikintu cy'uko burya gufasha ari byiza kuko utabuze ubufasha aho muzahurira icyo kwanza ni umuco mwiza kubona abantu baratreningiwe ahantu bakarwana muri revolution ya Mozambique abandi navuga nk'abo twakwita tugiye muri system ya generation nk'abo twakwita abana cyangwa abuzukuru b'abantu nabo bakazaza kubatabara icyo cyaba ari ikiganiro twaza gukora uko cyo kwerekana ko iyo ufasha Mozambique itavunikiye ubusa
yafashije abagabo no bashobora kuyifasha back mu bundi buryo icyo twagikora topic kwacyo ubwo bisa naho nkunganiye muri rwa Rwanda ruhishe ni rwo Rwanda rwatwaye Fred kandi ni narwo ruri kongera gutwara abantu uyu munsi you get me urumva sasa rero icyo nashaka kuvuga hangaha nuko niba tuvuge nk'izo operations zibaho mu rwego mpuzamahanga kandi rwose pe ni tuvuga ibintu byo na gihugu tujye tunaca bugufi ntabwo nemeza ku Rwanda mu buryo buri physical ari umwutwa bwakare ntaga ari igihangange sibyo mu buryo uboneka n'amaso ariko Rwanda invisible ni igihangange kandi kuva kera urimo kureba nshatse kuvuga iki rero nshatse kuvuga ngo urubyiruko akurikiye kino kiganiro even n'abakuru n'abatoya first of all bitanga icyizere ubundi kubanya gihugu yuko anytime hari ubutabazi babona maradezuma bataba baza ahantu bubitse kuko nta nubwo munabitse mu bubiko dufite urimo kureba kandi bushobora gukemura ikibazo icyo ari cyo cyose ukanya kubona ukabona igihe runaka kirageze kandi which is not by hazard ntabwo ari hazard ni heritage ni nk'umurage igihugu gifite kuko ntarakomeza ndari haruguru reka nshyiremo aka kantu hano hagati ntihakagira abantu bakina n'igihugu cyari cyose ku isi kigeze kubaho empire empire kigeze kwagura amarembo kikarenga n'imipaka empire ku izina gari nyinshi ugiye kurana empire y'abayapani uko yagize igitegeka abachina urumva they are strong ugiye kureba na empire yingi ottoman y'abanyaturkiya uko yagiye bora bira bihugu ukareba na empire y'abaromani itari bagirana no bungu ariko kereka hari wenda ntihagira uvuga ko na definishije nabi empire ariko Rwanda rwabaye empire muri aka karere Rwanda rwagize kuyobora ibice bitari bikiya byo muri aka karere urumva ushubije no ku Rwanda rwagiye rwaguka uragenda usange n'ujya muri Kagera hari umuntu twarimo tuganira wenda sinikibazo ariko reka mbivushiremo nta nicyo nabyiregureho ntago mbeshya ko kumva nka ambasaderi wa Tanzania mu Rwanda yitwa Mutayoba yitwa Mutayoba urimo ukaza ugafata ntago mba kuko wenda uze kumfasha tunabwira abantu icyo tuba twiturwanda nibyo navuze ngo ibya biri physique by'imipaka kuko ikase ntabwo ibyo nashaka no gutindaho ukagenda ukajya nko mu bihugu nka Congo ugasanga wenda bagize vice president witwa Ruberwa kandi kinyarwanda n'izo nyito bifite icyo bivuze niyo uwitwa ntarugera kunda kuvuga ukajya za Congo ukahasanga ngo hamwe ngo hitwa ngisake bamwe bagenda banabihindura ahandi twa ngo rumanga bariko yatuye ko irimangabo urumva ugasanga imigezi y'u Rwanda aya moko yose mwumva yo muri Congo kuba BBC igenda igahamagara umuntu witwa ngo nuwo muri bari ngo ari ngumino niba ari mu Kinyarwanda agasubiza ninduki uwumva akagifite hariya akavuga ati ni icyacu baburana ibindi ariko bazi kururi mbari ngo mu Rwanda ruhishe yego urimo kureba kuba rero u Rwanda izo influence uza kandi jabone shuti yawe wo kuri Primo Media TV hari kiganiro nigeze ku hari topic namwe ariko yarayanze sinzi impamvu zayi kwihera ni karibu cyane topic ivango u Rwanda deja influence mais aujourd'hui influence u Rwanda rwari influence de cyari ku munsi rwo kushobora ku influence uyu munsi narwo rusigaye rugira uruhare yes influence cyo tuzemera urumva tuyitezemera ko ntako niko yabimeze nibyo navuga gara mu kanya ntaza no kujya no gutandukira cyo kuvuga ngo hari abantu bashobora kutareba neza bakibwira yuko ibyo Rwanda rugeraho ibi byo ku Rwanda rwakira inama zikomeye ku Rwanda rugiye muri Komene Orefu vuba ariko abongereza n'abandi banyamuryango ntibigere bagira bakira hesitation ntibesitating ntibashidikanye kuvuga ngo igicoga mu muyijyane Kigali we know very well yuko bazabikora kandi bazabikora neza urumva ntabwo ari buri gihugu cyakwigondera cogamo abantu tujye tuvugisha ukuri kandi ntabwo ari ingabo za gihugu muri Afurika tunarimo za kwigondera no mu operasiyo y'u Rwanda rugenda rukora yego sibyo kuko ibindi b'u Rwanda rukora wabye te Cabo Delgado wajya muri operasiyo special muri Centrafrique ni ibintu ubundi dusanzwe tuzi ko bikorwa n'ibihugu by'ibihangange bivuga biti wenda par exemple dufata urugero ruri typique hari ahantu François Bozizé yaragiye kwigabiza banki sibyo minisika yari hari niki niki byose minisika uzwa n'abasikari b'u Rwanda bari muri minisika ushakuye minisika muri rusange ingabo za Roni ariko u Rwanda rukavuga ruti Bozizé ubwo nyine udakoze study ya Bozizé ninde Bozizé n'umuntu umujenerali uhoze ari perezida ufite abantu baya magarade muri mu ngabo za Centrafrique wicaye muri perezidansi ya Centrafrique imyaka n'imyaniko urimo kureba ariko bakamubwira bati rero twebwe
nge niko nabivuga ku bwanjye kugira ngo ikigano cyumvikane neza twebwe abibanki barabona basumbirijwe ariko ikigali muri rwa Rwanda ushobora gusanga mu guhisha kwa kwarwo iyo bazana kubaza bana muri Central Africa imbere muri primary na kaminuza kuvuti Rwanda ni iki bari kubanza no gutocinga cyane ko mu kwikarita rutagaragara ariko rwa Rwanda nabwo rwasaga n'urubahishwe ruza gusobanukirwa ngo stop bosses kugeza ubuzize n'amateka muri kirya gihugu sasa iki ntaravuga ubu ngugu n'ashitse kuvuga ngo rero kumbaza n'indi bibazo nicyo abantu batagomba kwibwira ko ibi bintu ari ibintu by'ubuvejuru urimo kureba ari ibintu byo kwihara sibyo ndetse cyangwa ku operation metete turaje no kuby'ubukungu n'iki byose ubwo u Rwanda rwa nka operation usanga nta usanga bari shua ntago bagenda nka bagiye gukora tentative inite zingahe buriya bari abasirikare bagiye kabodega ntago nta nubwo buzuye brigade kuko urumva ugiye mu cyo kora brigade ya biri moda ufasha amabataya atatu ibintu nk'ibyo ngo abasirikare bashobora mu brigade ariko muri ziriya mission umenye ko habarimo n'abasivile abaganga abagize gutu ibintu ushobora gusanga niyo brigade itanahagije kugihugu gishobora kuba gifite ama division nk'icumi yananiwe kubohoza akarere kamwe ariko abandi bake bakagenda bakayobora operation bakabikora cyo nashaka kuvuga kugira ngo ntaza no gutandukira kugira ngo ntaheza mu rungaba ngo bakuri iki kiganiro birabyo ntago byikora abasore urubyiruko bakiri bagomba ntago byikora ntago byizana biva mu Rwanda ruhishe David uvuga Rwanda ruhishe nahise ngere ntangira kumva inyito UN ha ibintu byose biba hano ku isi yigeze ivuga uzabibona muri preambire yabo vuga ko intambara zose zitangirira mu buryo bw'umwuka ndetse ngo niho zibanza kurwanirwa cyane ubivuze gutyo nabyumvise cyane ntibishoboka ko mu buryo bw'umwuka Rwanda rwari uri gukorana n'abantu bari maso abandi bagakomeza kumva rwa Rwanda rutoya rwa Rwanda ruri pauvre rwa Rwanda rumeze ruri vulnerable ku bintu byinshi nyamara uyu munsi hagezweho Rwanda rufite imbaraga mu buryo ubwo ngubwo buri spirituel nubundi oya nge ntabwo njya muri spirituality ariko peut-être bon let me be sure ndajya mu bintu meze by'ubwiro sibyo hano ntitugahisha abantu by'ukuri buriya uretse ko babivuga hakagira bagutera amabuye ntazagira baza kunkora iperereza mbaye nyamanitse urumva ushobora kubona minister runaka mu by'umuco ukabona urabona izi kafri zone abantu bamaze iminsi batahana iki byose urimo kureba ushobora gusanga mu mihigo y'umujyi wa Kigali zitari zirimo niba abantu kuzibona ko ari nziza ngiye kuko mbibona yego ariko igihugu kigirwa n'ubwiro ushobora kubona minisitiri kanaka ari gihangange ukabona ikindi yanjye ukabona umuntu arimo kurwana kuri tere wenda muri nyungwe nayo hose ariko ku muntu w'umuhanga uz'ubwenge abazi ko hari abajenero bo batirirwa banagera hariya urumva baba barimo bakina kuri map reading abatasi inase no menyeje zagendeye urimo kureba sasa naba tubona n'amasa benshi bo bose reka tubaga cyo n'icyubahiro cyabo abo barimo namaze kuvuga haruguru urumva ariko kuko urimo kubivuga wora bitwa muri spiritual mu spirituality urumva ko wera utanga mwajyana utanga rw'amaboko nabandi urimo kureba ariko ishatse kuvuga ko biri andimo kuvuga rwa Rwanda ruhishwe ntagara Rwanda ruriho mu buryo rubeze nk'urudeyambira kuruzerera urumva rufite na management bifite na management kandi management mu buryo bw'ubwiru ishobora kuba nyine nayo inahishwa kuko utatse kuvuga ngo nibikorwa nibyegoho byose habarantu babipanze yego babitekereje ariko tutanazi niyo mpamvu n'ugenda burya ukajya kuri ministeri akavuga ngo urabona ngo ministeri ngo yubatsa ngo iki biriya muntu by'ubujye bw'ubutegetsi n'ibyo batwereka n'amaso hari abantu tutabona n'amaso batekereza igihugu bashobora kuba atari no mu gihugu wenda n'urugero akaba yiga mu mahanga n'iki ariko afite Rwanda ku mutima urimo kureba urwo Rwanda rwibera ku mutima urwo Rwanda rwatumye umuntu asiga amashyo ye oya tujye muri liberation uzi gutanga abantu 8 ngo bajye ku rugamba icyarimwe bose bakanarangira urimo kureba ntago byakobwa n'ikindi gihugu gusa ntago byavamo ndetse kugeza ubwo ara PF mu gihe cy'urugamba ngiye nakurikiranaga amakuru cyane urumva ntago ngiye by'amakuru uyu munsi kuva ndumwana n'ibintu byambagamo urumva RPF par exemple n'abanyarwanda mubandi ndetse ujya no kureba ugasanga RPF nayo yasagira no muri rwa Rwanda ruhishwe rwanahishwe Habyarimana tumuvuge mu izina yego ku buryo nyine hari abantu nyine n'ubu ngo batabona ibintu ko batababona ibintu hari n'abanyarwanda ubwabo batarubona ntabwo ndimo kubwira abakongomani n'abarundi kakanya kandi ni ikibazo kuko par exemple
nibyo nigeze kugira mu kiganiro na Janvier Popote mu gihe gitambutse cyaratambutse muri no mensi ndemubwira tuvuga ngo iyo genocide itaza guhagarara ariko ndo yarahagaze urimo kureba ariko nk'aba planningaga iyo genocide nta bare bakubiri physique bakabona baruzuye kugeza ubwo Pabyari manageze kujya mu ruhengera akoresha meeting akabanga afite abasore ngo barenga miliyoni ngo tuzamanuka urumva ariko akirengagiza ko tutagiye mu buryo bw'ubwinshi ashobora kandi mubare nanone wa umuhishwe ushobora guhagarika abo basore yita miliyoni abandi atabona urimo kureba sasa bivuze iki rero wenda hari muri cadre y'impunzi ariko nabari mu gihugu harimo batabaye igihugu kandi benshi urimo kureba kandi atatraininze atatraininze none ikintu kinababaje hari nabashobora kuba atatraininze bamuryaryaga bamwihishemo nabo batemera ibyo akora bitari byo which means rero urwanda ruhishe n'urwo ngurwo urwanda rushobora gutuma dushobora kubona uyu munsi rushora imari mu bwikorezi bw'indege mu gihe izindi kampani z'indege ku isi zirimo guhomba zirimo bankrupts bivuze ngo Air France urebye ibibazo yari ifite mu by'ubukungu urebye Ethiopia intambara y'imirwana muri ibyo byose ahantu hose mu cyo nakwita nk'akaduruvayo k'isi niho u Rwanda ruhita rubonera ibisubizo erega n'ibindi ubu ni abantu baba bijujuta bamwe na bamwe kandi turabumva u Rwanda rwari rugeze nko kuri 70% mu gukingira kuzamura ntabwo ni umuvugizi wa RBC niba mvuze mike cyangwa mvuze myinshi byo bazabitangaze ntabwo byikora ahandi bivamo intambara sibyo ndetse iyo turaho ngaho ni abantu babona nibikorwa mu Rwanda by'iterambere n'iki byose akenshi na kenshi binakorwa mu ituze no mu mutuzo urumva hakagira bangoga ugasanga bibaza imbaraga zibikora ese reka ngubaze ikibazo kimwe na buri umunyamakuru sibyo wibwirwa ninde muntu ushyira abantu muri gare ku murongo uramuzi hari hariyo aba volontaire bari abaturage bari ku murongo muri gare nta muntu bashyira ku murongo ku ngufu singe kukubeshya abaturage bazabishyira ku murongo ubwo abavolontaire bafite indi baba volontamo urumva niba bumva ko ari reinforcement yirwizi gutoza abantu mu murongo n'umukongote azaza mumbwire ni ikintu kiri mu bantu ndetse ugiye no kureba nta nubwo wanamenya ngo ntabwo ari itegeko ryanditse sibyo sinibwiriza ryanditse ariko ni umuco mwiza uko abantu bagenda ku murongo nibwo twite ugatambuka imbere nibwo uri umusaza ugahabwa umwanya urumva no mu matora n'iki byose ugiye kureba sasa u Rwanda ruhishe rero nirwo rutuma akenshi na kenshi bamwe batarushyikira eiza batangazwa cyangwa bakabona rutera imbere nk'aba barokore bajya babona umuntu ukize ngo yagiye kuzimu urumva bagatangira barwasahuye barwagize gute abakongo bari bankora kubyumvana ariko wasahura igihugu wasahura umuntu udakize kukurusha tugiye kuri PIB tukajya hose n'iki byose wasanga bari bakongomani bakize mukaduruvayo birirwamo kurusha abanyarwanda sibyo ku buryo babona ko iterambere ry'igihugu ndashaka kubabwira abantu numva ikinyarwanda ngo rituruka kubira ngo igihugu gikura ngo cyane bose ko batarabigeraho ni ibyabo byarabananiye abandi bajya kubikura reka nkubwire binabaye ibyo ngibyo uretse ko atari byo byaye n'ubuhinga nabo badafite urumva biri muri urwo bwihisho ariko nge ntago nzi ntago nsubiza hano kuri ino cano yawe bivuze ngo kirero u Rwanda ruhishe impamvu iriya topic nayizanye nahangaho nawe ukabuyimbajijeho ni ikintu abantu bacyubakiyeho gishobora gutera igihugu gutera imbere harimo no ku ibyo bita devaluing urumva harimo ikintu kimeze nk'igihugu kigomba kuba nk'igihugu gitinyuka ibyo abandi batinya kikagura indege andi makampani ari mu guhomba ndetse wumvise ko muri no minsi ndumva harimo mu nama nkuru y'umuryango FPL havugiyemo ko hagomba kugurwa indege zitwara imizigo cyane kuko turi land locked country ntitugera ku nyanja hagomba kwishyura uburyo bushoboka bwose kugira ngo ni na transport yo mu kirere itere imbere urumva uru Rwanda ureba gutya ni uru Rwanda ubona kubuso rufite ruba rufite ikibuga cy'indege Kanombe gikomeye ndetse kino mu byiza birankwinga n'iki ariko rukaba urimo gutekereza n'ikindi kibugesera kandi ugashobora gusanga nka Uganda idafite ibibuga international birenze bingahe kandi rutugana 130 na zingahe urumva ni ukuvuga ngo rero tudatinze u Rwanda ruhishe ni ikirombe sibyo ni ikizere gishobora no gutuma na ekonomi y'igihugu defense y'igihugu dika uburezi bw'igihugu ahantu hariho hose wakubakira kuri iyo filozofi iri palpable itarimo gushakisha urumva n'ahantu wakubakira ibintu byose kandi gutakaza ibyo ngibyo kwaba ari gutakaza ikintu gikomeye nkabona nka media ko ari hano dukwiye gushyira imbaraga tuhabwira abantu abanyamateka bakatsindagira neza kugira ngo ibintu bijye mu buryo otherwise bitabaye ibyo ngibyo wajya usanga abantu babona imihanda yubakwa urabona ngo ni imisoro asa n'ahantu bagira imisoro batagira imihanda none David kuri wowe n'igisobanuro cy'u Rwanda ruhishe
byaba bitaniye hehe no kuba ubugande bwavuga ngo nabwo bufite Uganda ihishe cyangwa Tanzania ti Tanzania mubona nayo hari yindi Tanzania ihishe waba ari umwe hari ko Rwanda igishoboka cyo buri gihugu cyose uko kiremye ku isi gifite amaheritage yacyo njye impamvu twebwe dukora muri ibiganiro bya politiki n'uburemera gihugu ntabwo tumeye puriza ntabwo duke dusuzugura ibindi bihugu oya ariko ntabwo iri kindi gihugu cyagira muri bya birangantego navuze bafite imisambi urumva cyo tukagira gaseke n'iki byose ntago bisobanuye ko gaseke kaburizamo imisambi yaburizamo gaseke mbavuga ibya gaseke urumva unda kavuga iby'umusambi byose bintu burenganzira bwa buri wese ariko ikintu ushaka kwerekana nuko umuntu avuga ibintu bifite fact igihugu cyaguze indege abantu badakandiraho urumva muri aka karere ga ntago tujya kubihisha utwe dufite company y'indege ikomeye muri East Africa ushyukuyemo Kenya Airways urumva ukabanya Kenya bafite ibyo bashobora kwirata noneho ukaza ukareba izi nama twakire yicogamo ukaza ukareba kuba dutanga igihugu gitanga imisada ya security mu karere kandi ikareyisisa tujye tunabyongera ikareyisisa abakongomani bajyanye ingabo muri minisika bagiye baraceza barabyina buke babirukana bose uko nta nubwo batoranyijemo urumva babirukanye bose bivuze ngo ntabwo basuzugura ibyo abandi bavuga ngende bivuga nk'umunyarwanda baganda bazavuga ibyabo abarundi bavuga ibyabo n'abandi bavuga ibyabo ariko tunatanga fact none se ndakubwira indege n'azikwereka rwaruhishe muri iriya misozi igihumbi cyangwa ruri hejuru y'iyo misozi aho ngaho natanga ugiye mu Rwanda uri physique urumva ariko noneho u Rwanda ahantu ruhishe niko nakubwira nanjye ngo hagutuma kagwana n'amadolari ngo ntiwabona ariko u Rwanda ruhishe ku rwego ruri hejuru urumva ikindi noneho nanasozerezaho muri aka kanya buriya u Rwanda rufite ikintu mu mateka yarwo dufite amateka jenoside yakorewe abatutsi by'ukuri ateye ubwoba urimo kureba ariko andi iyo jenoside iza guhagarikwa n'abandi bantu b'ibimanuka tuvuge ba parakomando bavuye muri Liberia sibyo n'abatu batukijigara simba mvuga ari iki kiganiro kuki abantu batabona ukuntu u Rwanda rudahishe cyane cyane rwigize gutyo ukabona bamwe baragiye bafukuza imigambi yo kwica abatutsi urumva ariko urundi Rwanda ruhishe rukungitse ahantu urumva bitano muri quantity rukaza rugakora ikintu na Ronnie yananiwe u Rwanda rwahishwe ku manza zagomba gucibwa imyaka isangaga ijana urumva muri TPR na ISTR ariko zero segonda abantu bagira gurikira babona hapfunyutse u Rwanda rwa gacaca ruci manza zunga zinagira guterwa zashobora kumara arusha zashobora kuzamara imyaka n'imyaka none ubu izo manza zisa n'amateka urimo kureba izo bene urwo Rwanda ruhishe muri justice mu bwikorezi mu bukungu muri defense ni ikintu gikomeye Rwanda rusha andi mahanga kandi uzampiga ubutwari ubwo mugande wambwiye azaze udushyire kuri kamera tuzabivugane urakoze cyane reka wenda udusoreze tubwira wenda nkawe nk'umuntu wagize amahirwe yo kumenya byinshi cyangwa bikeya ku Rwanda ruhishe icyo wabwira abandi badukurikiye se rukwiye guhabwa agaciro rukwiye kuhabwa umwanya ungana ute mu bantu bitwa abanyarwanda noneho genda vuga ibintu bibiri ndavuga ibintu bibiri kugira ngo ntanakugora cyane icyo cy'ambere nkubwira ni kingiki nuko anytime mu Rwanda tubonye haje ikintu kimeze nka scandal kigwiririye u Rwanda cyangwa cyenda kurugwirira mbigize muri hano ubigize muri hano ntukababayike ntugahinda ubwoba iyo RPF par example nge ntabwo ndi umuvugizi wa RPF ariko iza guhinda ubwoba bitewe n'umubare w'ingabo uri imbere yawe nuko intambwe za trainingzwe nuko amahanga yarameze gukina abafaransa n'iki byose ntabwo yari gucyura impunzi muri Kongo ntabwo yari kugaba ibitero byo kuza guhagarika genocide yari gusinzira abantu bakisubiraho abayuganda bakisubirayo abatanzania bakabigira ababyeyi bati birarangiye karabaye urimo kureba igihe mu 23 bafataga ibihano ku Rwanda ugari naho nyuma yaho haje kuzana gaciro ariko kari kasanzwe karateganijwe bino byose ibi bigo by'imisoro n'iki n'iki byose ntabwo biba biriho iyo hataho abantu batinyuka ndetse ukurikiza ahantu Rwanda ruri ruri landlocked sibyo ntirwagombye kuba aya ni igihugu kimwe gifite nka koridori ruguru kigira gutya rukavuga ariko no please mube muhagaritse ibyo murimo tubaze twumvikane hari murimo kudukora bitari sawa rwapfukama guhapfuka kugira ngo iyo koridori ikore n'iki n'iki abantu bakaje turashize tugize gute mu ijambo rimwe rero navuze abiri ijambo rimwe niba haje ibikomeye ku gihugu abantu bajye bizera ariko banabigiremo uruhare yuko nta kintu na kimwe cyahagarika ku Rwanda ngo kirubuze gukomeza kuri Popote TV nabwiye abantu yuko already u Rwanda rwamaze kubohoka urumva ibinyejana ndetse byinshi abantu rwose banabyizere gutyo ibinyejana bitari kimwe bitari bine ryo mukuru ryo gejo bundi aho zavuga muri diskuru asa nkugaragaza ko ku myaka 30 ningahe RPF imaze urumva ikiri umuryango uri juvenile
pay raporo yandi mashyaka ujyanye rugafaka za CCM ugafata n'andi yose ashobora kumaze n'imyaka 1900 ugiye no mu Republika na Democrat muri America iracyari umuryango ukiri muto cyane buriya ni muto ntukore mu myaka ufite ngo upimireho n'ubuyobozi urumva cyangwa no muryango nkuriye bivuze ngo rero ngo ndicyo navuga ngana navuze byinshi navuga ngo abantu ntibakatetemeke kandi nk'umunyarwanda nk'abanyarwanda kubera ko ikibi kirugose cyangwa kize gutya baba bafite ukuntu bagiyikura mu byo perezida Perezida kigeze kuvuga ngo u Rwanda abanyarwanda nk'amavuta y'inka iyo afite mu kiganza aragutabanyika ntumenye ahantu aciye urumva ntiwayabumva ufite ngo yashobora biriya byose nka kuri mukuru y'igihugu bavuze ni filozofi natwe dushobora guheraho tukavuga u Rwanda ruhishwe utapfukirana ngo bikunde ensu do suite ubona nko mino minsi itambutse kuri krize u Rwanda rufitanye n'ubuganda abantu nk'umukuru y'igihugu avuye mu buganda mino minsi ariko wabonye ko ku nshuro nyinshi zitandukanye nk'amadelegasiyo y'ubuganda rero yakunze kuzaza mu Rwanda urumva ntabwo byikora biriye ntabwo baje gupfuka muri ntabwo babyikora hari imbaraga iri kuruzi niba kuroba ngo nyamureka mujye gushaka umwana hari ahantu hashize igihe kirekire twarazambije ibintu byongere bisubire mu buryo urimo kureba so icya kabiri navuga kindi nuko ibyo byose hari ibyo ni byabyo aho ntabwo wakwiye kurangara cyane cyane urubyiruko urumva ubwo muri kaminuza uve nti warwandira igihugu ube umva rehoze kandi arabana baguye mu birunga bavuye muri za Montreal University bavuyeho hose bakumira mu migano wo kumva yuko ahuri ugomba kwiyahuza ibyo byo bwenge ukumva ko ahuri ukuye kutazigama kutazigamira ejo hazaza ukumva ko wakumira igihugu amaraso yawe imbwa zikazangura ubusa ntago ari kubimeze tugomba kugira n'umuco wa kabiri wo guhererekanya ibiragano bijyanye n'ibyiza bijyanye n'uburere mbonera igihugu ku buryo niba uyu munsi tuvuga tuti kwari dufite nyirabo barite gisarwigema ese nanone mu buryo buhisha baracyahari twari dufite abantu bazi kubika umutungo nk'abanyumba madame nyumba nyakwigenza tujya twumva nubu baracyahari bataraba ry'imari ya leta auditeur general yirigwa yirukanka aho kagira ngo hari no kwiruka ngo kunuza ibintu nk'ibyo ngibyo ariko ibyo byose ni ibyo ngibyo urebe nawe kakanya andi urebe mu buryo buhishe uri mu kimbo cyane nibyo numva navuga urakoze cyane kandi uhawe ikaze na kagaruka no kuri RANDA SNDM asante.